Baha ikaze kuri channel yacu ya Tutekiki. Noneho iyi platform nkuzaniye, mugenzi wanjye, nutayikoreramo amafaranga uraba uri guhomba cyane pe. Iyi ni platform ni nshya, ngiye kukwigisha uburyo ikoramo, nkwereke n'uburyo wakoreramo amafaranga menshi bitewe n'ubushake bwawe ndetse n'ibyo ukeneye. Ahangaha ushobora no gukoreramo amafaranga arenze 100,000 ku munsi bitewe n'ayo washoyemo. Rero nongeye kukwigisha uburyo iyi platform ikora neza, intambwe ku yindi. Wowe utagenda iyi video itarangiye, nkwereke noneho uburyo ibingibi bikora. Bo reka nze nkwereke. Ahangaha ukimara gukanda kuri link, urasanga muri comment ya mbere urasangamo link eshatu. Urasangamo link yo kwiyandikisha, link ya WhatsApp yanjye ibikunanira ku buryo uraza uhita unyandikira, wohereze na link ya channel, iyo channel yabo y'iyi groupe. Nibwo niho uzajya ukura aho gukorera amafaranga muri iyo channel noneho ya Telegram. Ikintu ugomba kuba ufite gusa ni Telegram. Niba uyifite, iyi video ntigucike, ndetse wereke uburyo wakoreramo amafaranga. Ahangaha aha hejuru washyiramo username uri buze gukoresha, ahangaha ushyiramo nimero yawe ya telefone, ahangaha ushyiramo password, nawe ngo creating password nk'ibisanzwe, ngira ngo mwe murabizi neza. Ahangaha username niyo ushiramo uko bisanzwe, none tutekeki. Ahangaha dushyiremo nimero yacu ya telefone. Bo iyi username niyo uzajya ukoresha uri kwinjira muri account yawe, ni ukuyifata neza kugira ngo utaza kuyibura. Bo aha hepfo ni ugucreatinga password. Password wacreatinga iraba imeze gute? Iraba ivanzemo imibare. Ngira ngo uri kubona bari kutuvuga ngo ducreatinge password ikomeye. Kambere ku rugero rw'iyo tugomba creatinga urugero, reka nze nshyiremo nk'iyi ngiyi, hanyuma mfite nshiraho guca uku nguku. Ngira ngo birabaye. Password yawe igomba kuba imeze guca, irimo imibare, inyuguti ntoya n'inkuru n'akamenyetso ako ushaka. Hanyuma nta hepfo wongere aba ariyo wandikamo guca, aba ariyo nayo na n'ubundi wongera kwandikamo rimwe rimwe. Kabiri, gatatu, okay, nka guca. Hanyuma ukimara kubikora gutya, urahita uza uhita ukanda hano kuri sign up. Ukimara gukanda kuri sign up, uragera muri account yawe, hanyuma nkwereke uburyo urabicreatinga. Okay guys, ukimara kugera aha ngaha muri iyi platform wamaze kwiyandikisha, ngiye kukwereka uburyo bwiza noneho watangira gukoreramo amafaranga online. Mbere na mbere urabanza uze ukore disposal y'amafaranga ushaka gutangiza iboro. Iyi channel, kamaze mbereke iyo channel ubundi ni iki tuzaba tuyikoreramo. Mbere y'uko ushyiraho amafaranga yawe, mbanze nkwereke uburyo bikora. Mbongera ngo uraza uzamuke, urabona ahangaha kuri red green, aha kuri red green ngira ngo urahabona, niho tugiye kuja dukorera amafaranga. Iyi red green nimara kuyikandaho, urabona yuko bimeze gutya. Iyo groupe dukuramo iki? Dukuramo akimenyetso, signal. Niba warize ibintu bya trading ubiziho neza, bigiye kumera kimwe ariko si kimwe. Aha hari red, hakaba na green, noneho ahangaha hakaba amount. Kugira ngo urabona yuko ngewe amafaranga nashizemo kuri balance yanjye, mfiteho 488,000, ni 488 bya USDT, nibyo nashizeho amadolari 100. Ariko reba ayo maze gukoreramo muri iyi platform, ndanayabikura nkwereke yuko ibi bintu bikora neza cyane. Noneho ahangaha ushyiramo amount ushaka kuri option imwe. Ngiye kukwereka mbese wabwirwa n'iki niba urakanda red cyangwa se urakanda green, hanyuma ugashyiramo amount ukahita ukanda confirm. Ahangaha iyo ubyishe urahomba. Kugira ngo urabona yuko twakanze kuri green y'umunota umwe, urabona yuko uyu munota iyo urangiye tuhita tumenya résultat ngo twariye cyangwa se ntitwariye. Ariko ntabwo ari wowe ubyitekerereza, ya channel nakubwiye ya Telegram y'iyi website niho tuzora dukura ikimenyetso, hanyuma tuhite tuza tugikore hano. Aba ariho tubikorera. Ngiye kukwereka noneho iyo Telegram channel, ibintu ukurayo. Okay, noneho wowe dore ngiyi ya channel yacu turaba turakuramo ikimenyetso, tukaja kugira ngo urayibona. Dore urabona yuko izi ni izagiye ziba win zo kugenda ukoreramo ibiceri. Noneho hari amasaha meza yo gukoreramo amafaranga ahangaha. Ngira ngo urabibona iyo umaze gushyiraho amafaranga. None iyi Telegram channel boherezamo signal, iyi niyo signal. Urabona yuko bari kutubwira ngo green ni ryabara green, muzi ko ari icyatsi. Noneho twebwe turahita tuza, urategereza, hari amasaha ndakwereka iyi Telegram ishiramo izi signal. Ntuje utindiganya hamwe n'isegonda cyangwa se ngo utinde umunota utari wakanda green. Yaba nk'ahangaha bavuze ngo green, iyo bavuze green uhita uza muri ya Telegram, muri ya ntuza ya application yacu. Wowe ibi ugomba kubikorera muri Telegram. Kugira ngo urabona iyo wamaze kwinjira muri account, ugahita uza muri channel, iyi ngiyi ni ya ntuza yacu. Iyo umaze kubona bakubwiye ati ngo kanda green, iyi ni ya ntuza ya website yacu, uhita uza wikande kuri aka kantu, wongere uhite ugerayo. Niyo bakubwiye ngo green, baba bakubwiye ngo urakanda green. Ahangaha ngira ngo urabibona neza cyane, aha batubwiye ngo red, hakabaho na green. Twebwe turahita tuza dukande hano kuri green. Urabona yuko hahise hahinduka ukimara gukanda kuri green, nk'uko muri channel babikweretse. Hanyuma ahangaha aha hepfo ahangaha uhita uhitamo amafaranga ushaka gusheta, ni amafaranga ushaka gushyiraho gusa bitewe na balance yawe ukuntu ingana. Niba washoye amadolari 10, niyo makeya bashyiramo. Urugero nakubwira ati uhere nko kuri 0.1, aba ariyo uhitamo. Hanyuma ukimara kubitamo green, uhita uza wikandire hano kuri buy, hanyuma uhita ukanda confirm. Okay, ngira ngo urabona yuko ahangaha byari n'ibice 08, ariko urabona yuko bise bihinduka ahangaha. Ngira ngo urabibona neza ko yahise agabanuka. Noneho wowe iyo iriye hano muri channel bahita bakwandikiraho hano ngo win, gahita kaba win. Iyo kamaze kuba win, aya masegonda hano hejuru bwarangiye, ahangaha hano hejuru yarangiye, ahangaha kuri balance yawe gahita yiyongeraho bwa gandi wariye. Ubwo niyo washese y'idolari 1, urabona 0.95. Ngira ngo urabona guca niko zikubiye ahangaha, niko ziba zikubiye, niyo nyungu ubona. Ngira ngo igice cya mbere tuyakirangije cy'uburyo noneho amafaranga akorerwa muri iyi platform. Tugiye kuza nkwereke uburyo wadepositinga amafaranga yawe agahita ahagera. Kugira ngo urabona yuko ndahita nza nkanda hano kuri deposit. Nimara gukanda deposit, urabona yuko ahangaha dukoresha USDT TRC20. Iyi niyo network dukoresha yo yonyine, TRC20 niyo dukoresha muri iyi website cyangwa se muri application. Ndahita nyikandaho, bahita baguhereza address. Iyi address urahita ugenda muri Binance, aba ariyo woherezaho amafaranga. Mu munota umwe amafaranga yawe aba yakugezeho. Noneho kankwereke balance yanjye ukuntu ingana. Ngira ngo uniza hano kuri me, nkahita nza nkanda hano kuri balance. Ngira ngo urabona amafaranga mfiteho ama USDT 488. Ngira ngo murabibona neza ahangaha, iyo ari haba ari unfinished flow, hakaba nayo available money. Ahangaha niyo mfite kuri available yanjye. Noneho reka twisubirire inyuma mbereke uburyo noneho babikuramo. Wahita uza hano kuri withdraw. Numara kuza ahangaha kuri withdraw, barakubwira ko minimum yo kubikura ari amadolari 10. None nk'uko nabiberetse, kugira ngo murabizi neza yuko kubikura nta ni TRC20, nta niyo dukoresha turimo kubikura, niyo dukoresha. Ukimara gukanda hano kuri video, bakubwira ati ngo usetingemo password uzajya urabikurizamo. Hejuru ushyiramo iyo ushaka, no hasi ukongera ugashyiramo iyo ushaka. Ni nka kwa kundi twa creatinze password, uhitamo password hejuru no hasi zimwe, ukahita ukanda ngo save, bihita bikunda. None ndahita nza nikandire hano. Nyamara gukanda aha ngaha, bari kumbwira ko mfiteho. Okay, ngira ngo urabona yuko bari kumbwira ngo unfinished flow ni 0. Ngira ngo urabona mfiteho ama USDT 200 nangahe, niyo ari unfinished flow. Ngira ngo urabona yuko hano bakata 0.5 bya USDT. Ahangaha nk'uko bisanzwe, wowe uragenda ugafata aderesi muri Binance cyangwa se hehe muri Trust Wallet ya USD Trust 20, nayo ndaje kuyifata ahangaha, ugashyiramo amount. Ahangaha uhita ushyiramo amount yayo ushaka kubikura, hanyuma ugahita ubikura. Bo ni ubwo buryo babikura ahangaha muri iyi muza yacu, ubwo buryo babikuramo, hanyuma mu minota zitarenze ingahe amafaranga yawe ahita akugeraho, ngo murabizi neza. Bo noneho niyo akantu nibagiwe kubabwira, iyo udepositinze amadolari 10 uhabwa bonus. Ngiye kukwereka neno si izo bonus ziboneka gute, kandi nkwereke izo bonus ukuntu ziba zimeze neza cyane. Bo ngira ngo hano urabona yuko aha hariho ngo daily total deposit. Aya ni amafaranga ugenda udepositingamo ndetse na rewards zayo, ngiyi ibihembo byayo uba wadepositinze. Urabona nk'ahangaha umuntu uradepositinga amadolari 10 arahabwa 1.2, ubona amadolari 1.2. Ahangaha niyo utaza ukishyura amafaranga yawe, ukahita wongera kuyikorera withdraw ako kanya, wahita wunguka idolari 1.2, ukongera ukisubiriza ayo mafaranga yawe. Ariko ahangaha ni uburyo bwiza bwo gukorera amafaranga, ntabwo wahomba amafaranga yawe kuko baragukinira, baguhereza signal, ubundi ukemeza gusa, amafaranga yawe akagenda yiyongera, yikuba yikuba. Aha ni uburyo bwinshi hari. Dore hari event ya mbere. Event ya mbere, ngira ngo urabona yuko aba batanze urugero, niba ushizemo amadolari 100 urahita ubona bonus y'amadolari 12. Ukumva iyi business rwose imeze fresh. Naberetse uburyo uzajya ubona ziriya signal. Noneho hari ikindi kintu ntababwiye, dore ubu ni ubundi buryo bwinshi. Hari event ya kabiri, depositing y'amadolari 500, nyine biterwa nawe ufite, uhita ubona bonus. Kugira ngo hano hejuru iyi taburo murayibona. Noneho umuntu n'akandi karusho, iyi platform ushyiramo amadolari, iyo wakoze deposit uhita uranyandikira. Iyo hashize icyumweru uranyandikira, nkaguhereza nimero za admin, ukamwaka bonus y'icyumweru. Waka bonus y'icyumweru ya deposit y'ibyumweru 2. Iyo wakoze deposit baguhereza bonus ukwezi, bakaguhereza bonus. Sha, iyi platform imeze neza, nawe wayikora. Niba ukunze iyi video yanjye, wakorera subscribe kugira ngo ubashe kubona n'izindi video ko zigenda zikurikirana, uburyo wakuramo amafaranga online.